umuntu araza ahantu ugasasira Nyabingi, sasiye Nyabingi ntabyo namenye kuko nta gusenga nari mfite, maze kusasira Nyabingi nibwo nasaze. Ariko mbere yuko nsara uwo muntu twamaranye icyumweru n'iminsi 3, tumaze kumarana icyumweru n'iminsi 3 uko tubanye ya minsi akajya nsasira Nyabingi ariko sinabimenya. Amazina nitwa Nyirabangamwabo Claudine, ndi umumama ndubatse, mfite umutwaro umwe n'abana 8, sengera ADEPR Rukiri ya mbere. Imana iduhana umugisha. Ubuhamya bwanjye, Imana yagiye indindi impfu nyinshi. Intambara y'94 nari umwana w'imyaka 11, biba ngombwa ko bese intambara itera ndwaye nduruhinja, bese urumva ko nari umwana mutoya. Barangije babwira muzehe ngo nanjugunye kuko babonaga ko narembye ntaza kumwicisha. Ariko muzara hanyuma papa byaravuga ati jewe sinshobora kwisigira umwana agihumeka, arampeka aranjyana. Icyo gihe nabwo Imana irandinda muzehe kuko yari afite umuntu udasanzwe nkanjye uzakorera Imana mu gihe gisa nk'iki. Niyo mpamvu muzehe yampetse nubwo abandi babonaga ko byarangiye, ariko Imana yo yari ifiteho umugambi mwiza. Naje gukura rero mbese Imana yaje kunyiza, nyuma nza gukura mba umuntu mukuru, nza gushaka, maze gushaka nza kubyara. Maze kubyara umwana wa mbere w'imfura, nari ntarakizwa, nari umudive w'idini kuko nari bimumvaga ko kubariza Isabato atari byo bizangeza mu ijuru. Ariko Imana ishimwe ko yangiriye neza ikampamagara ikangabira umurimo. Ndangije rero ubwo ngubwo nibwo naje kugera aho ngaho, maze gushakana n'uwiwanjye. Twashakanye nyine dukundanya, aransaba arankwa. Akimara kunsaba biba ngombwa ko nza kumubwira ko ngiye kubona akazi. Maze kubimubwira ko mbonye akazi, nari nkabonye ahantu ku muntu ukomeye, ndamubwira nti nubwo ngiye kuzabana nawe ariko reka mbanze nshaka akazi. Maze kugashaka nibwo uwiwanjye nagiye kumusezera ahita apfa, rwara muru sehashika n'ibintu birebire, ndagenda mvunagura. Bageze sehashika mushyira muri clinique, bapimye indwara barayibura, basanga na muru arwaye. Ubwo twaje kubana uko nyine. Tumaze kubana abaganga nibo badutegetse kubana kuko babonaga ko ari amuru yararwaye. Tumaze kubana rero nibwo nabyaye umwana wa mbere w'imfura witwa Uwimana Angelique. Nibwo hamaze kuza umuntu araza ahantu ugasasira Nyabingi. Sasiye Nyabingi ntabyo namenye kuko nta gusenga nari mfite. Maze kusasira Nyabingi nibwo nasaze. Ariko mbere yuko nsara uwo muntu twamaranye icyumweru n'iminsi 3, tumaze kumarana icyumweru n'iminsi 3 uko tubanye ya minsi akajya nsasira Nyabingi ariko sinabimenya. Byagaragaye uko yatashye, binyonka amaraso biyamaramo, ndyamye nijoro. Nibwo nagiye kumva ibintu birantigishije. Bimaze kuntigisa bigeze ku umutima uvaho wari urugera ahangaha hejuru mu ijosi, utangira gukwita nk'ikindo kitarimo amazi. Ndangije mbwira uwiwanjye nti nubwo mpfuye none ntangira kureba aho ngiye. Mbwira uwiwanjye nti ariko nubwo mpfuye ariko ndarimbutse kuko ahantu ndi kujya ni ahantu habi, abantu bari kumpamagara bantwara ni babi. Mbwira uwiwanjye nti nubwo ngiye ariko ndarimbutse, uzafata uruhinja rushyire mama. Ariko nibuka ko mu ijuru hari Imana ishobora byose. Ndangije nibuka ko mfite Bibiliya mu nzu. Ndangije mbwira uwiwanjye ntiyimpereze, mpamagaye Imana iranyumva yo kabyara. Ngiye kumva numva ijwi riravuze, rirambwiye ngo Claudine ntikarame. Irambwira ngo fata Bibiliya, ndayifata. Ngiye kumva ijwi rirambwira ngo reba Zaburi 141 umurongo w'8. Haleluya. Ndangije ndasoma, iryo jambo riravanga Uwiteka Mwami niwe mpanze amaso, ni wowe niringira ntusuka ubugingo bwanjye. Ndinde umutego banteze n'ibico by'inkozi z'ibibi. Abanyabyaha bari bo bafatwa n'ibigoyi byabo, ariko ngeweho mbitambuke. Iryo jwi rimbwiye gutyo rirongera rirambwira ngo bwira uwiwawe afata agasamba arambure muri saro ugenda uryamyeho kuko aho hantu uryamye niho babishyize. Ariko nanjye mbere uwo muntu atarata hari ibyo nasanze ku buriri kuko twarije utumvaga ko atanangirira nabi. Mbihungurira se ko sinabimenya. Nuko ndangije nyine ijwi uko rimbwira ngenda ndyama kuri ka gasambi. Ijwi ragaruka rirambwira ngo mubwira kureho umwana nawe aveho. Niko byagenze, umugabo arazashyikiriza umwana
bwarakeye rero maze gucya baravuga bati wowe ibi bintu baguhaye ni nyabingi none ubwo bimeze gutya byavurwa n'abapfumu. Sinita kuri ryajwe navuganye naryo, baranteranyiriza baranjyana bajya ku mupfumu wa mbere arananirwa, uwa kabiri aduciye n'ihara rimwe aduha imiti yo kwisiga twambaye ubusa ngo dushyire mu mavuta. Tumaze gushyira mu mavuta dusize uruhinja, ubwo nari ntarasara ngo niruke, dushyize mu mavuta dusize uruhinja rutangira gutonyoka. Ubwo ya miti twarayijugunye, noneho tukimara kuyijugunya nibwo nahise sara ntoragura amashashi nayatoraguye amezi 3. Umwana ntumbaze ngo yaronkaga, uwiwanje ajya ambwira ati najyaga muha amazi ubundi nkamuha amata, umwana akura muri ubwo buzima. Imana rero nibwo mbese nibwo banzanye hano Rukiri ya mbere baransengera. Nasengeye n'umugabo witwa Desire, ubu yagiye i Burundi, niwe wansengeye. Kurya byanyinjiye niko byasohotsemo, kurya namaze amezi 3 ndwana n'ibyo bintu by'ibintu ntazi bitafite ishusho. Imana nkiryamye ku kirago bikimara kunsohokamo nibwo nagiye kumva numva Desire aravuze ngo twikomereza ko kanya. Umugabo witwa Yesu ahita azamfata ukuboko antambagiza mu gihugu cyo hejuru, mbese antambagiza mu gihugu cyo mwijuru. Byerekana ko hari mbese hari aho nari mvuye naho ngiye, byerekana ko bya bintu bibi byose najyaga mbona mbese bikuweho. Yesu antambagiza mu gihugu cyo mwijuru rero anyerekaho agace gatoya. Umuntu araza arankomanga arambwira ngo nindeke ngo ninze njye konsa umwana, ariko numva acikirije iyerekwa kuko numvaga mbabaye. Nari nkiryamye imbere ku rusengero ku kirago. Nyuma yabwo rero Imana irambwira ngo ndagukijije ariko Imana ifite ubutware kandi ifite ubushobozi. Nibwo Imana yankijije rero ubwo ngubwo irangije ijwi iragaruka rirambwira ngo nijye uguhamagaye ngufashe ukuboko kandi ntawe uzakunkura mu biganza. Nanjye nkajya ntangira kujya mvugana n'Imana. Muri kwa kuvugana n'Imana ijwi rirambwira ngo ngiye kugushyira mu ishuri, ariko iryo shuri ngira ngo namashuri nacikirije. Ndyamye ndota inzozi mbona ndi kujya ku ishuri nambaye indi fomo, ariko ijwi rirambwira ngo sinshaka kugenda nkuko bari bagenda. Nabonaga ari umuhanda mwiza urambitse, abanyeshuri bari kujya ku ishuri, nanjye mbari inyuma ndi kujya kwiga. Ijwi rirambwira ngo sinshaka kugenda nkuko bari bagenda. Nibwo nagiye kubona mbona impande yanjye havutse igihuru. Cya gihuru ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo paka ushatsemo inzira. Ubwo nabibonaga mu nzozi nkajya ngenda mpingisha amaboko, ariko nkabona harimo amahwa, harimo ibifatangwe bikajya binyica ku maboko. Muri kwa kunyica ku maboko ariko mpaka nshakamo inzira. Nibwo natangiye ikigeragezo cy'inzara, nsonza imyaka 5. Ya myaka 5 maze kuyisonza nkajya njya kubiyora ibiryo muri za herimatire aho babimenaga nkabiyora, ariko Imana ikajya imbwira ngo ibintu ndi kugucishamo no kugira ngo uzasigare ufasha abandi bantu inyuma mbese bazavuka. Kandi koko iyo ntanze ubuhamya harimo abantu bakomera. Nubwo iyi nzira y'agakiza iyo umuntu ayigiyemo, nubwo abandi bavuga ngo ni kujyamo ukadabagira, ariko hari igihe n'ikigeragezo cyiza ariko wagihagararamo neza Imana ikabana nawe. Ubwo rero muri uko gusenga nakomeje kujya ngenda negera Imana. Maze kwegera Imana igenda ibana nanjye ikajya ngo nzakugaburira, nzakwambika. Mbese urabona ko Imana hari ibyo yagiye ikora pe, nubwo hari ibindi ngitegereje ariko hari ibyo Imana yagiye ikora. Muri kwa kubyara rero ngenda mbyara, maze kubyara nkajya mbyara nkabura ikintunga, yewe nkabura n'isabune ya senkani. Kandi ubwo namaze kujya mu murimo, ariko Imana ikambwira ko ari ubuhamya iri kundemera, ariko Imana igenda ibana nanjye. Muri abo bana rero mfite nyuma byaje kugeraho wa mugabo tubanye mu bizima bugoye, yumva ko hari noneho we Yesu ajya muri korari nanjye nyijyamo, numva ko dufatanije urugendo. Nyuma Imana iza kumbwira intuma h'umuntu irambwira ngo nubwo ushyitse ariko umugabo ntagabwa ashyitse, hari agashuri mujyanyemo. Umugabo muri ya nzara y'imyaka 5 yaje kugeraho nsenga Imana, yakoraga 30,000 nsenga Imana. Imana rero dore ubuzima burakakaye, mwongera umushahara. Muri kwa kumwongerera umushahara, umugabo akimara gukorera umushahara mwinshi, akimara ko ahita abona ko nge ntari umugore, ahita afata undi mugore. Mbese bakoranaga bari we yinjira aragenda barabana, antana abo bana. Kimara kuntana abo bana ndihangana nanjye nkajya ndushaho kwegera Imana. Kintu Imana yajyaga imbwira ati mwana wanjye, kubwuko wambaye imbere ukanezeza nkurinze sida nta nizakugeraho. Ba muri ubwo buzima ndihangana nkomeza gusenga Imana no gukorera Imana. Umugabo rero ubu yaragarutse nta kibazo mfite. Niyo mpamvu nanjye ndi hano ndi gushima Imana, ndi kuvuga ngo Imana yabanye nanjye, Imana indindira abana. Nyuma yaje ro kumpa akazi irambwira ngo sinzigera ntumuseba,
impakazi ndagakora ngakora imyaka 6 nyuma Imana irambwira ngo ndamugaruye yaramugaruye ubu nanjye ndi kwitwa Sheri bese Imana yarakuze yo kabyara ariko ijambo ryarambwiye ngo uba mu bwishwa bwisumba byose Zaburi 91 akaguma mu gicucu cyishobora byose Uwiteka mubera ubuhungiro kandi si nicyo gusa amubera igihome yamara kumubera igihome yarangiza ngagategeka abamarika kumurinda kugira ngo adakubita ikirenge kwibuye irindi jambo ryarambwiye muri Yesaya 14:24 ijambo Uwiteka arabanje arivuga ngo uko nabigambiriye niko bizaba kandi uko nabitekereje niko bizasohora Zaburi 64 umurongo wa mbere avuga ngo bagira amarwihishwa ngo bakavuga ngo mbese ngo ninde uzabireba ibyo dukora ariko ngo babikorera ukiranutse ku murongo w'8 akavuga ngo Uwiteka azabarasa kandi bazakomeretswa n'umwambi w'Uwiteka muri ubwo kuna k'umugabo rero uwo mukeba wanjye yagiye anyoherezaho ibitero byinshi ngo banyica abona uko abana n'umugabo ariko Imana ikajya imenyesha amakuru kuko nabaga nayegereye ibitero byagiye biza bamwe bashaka kuntsinda mu mayira yewe bagira naho bohereza mu masayi abamasayi bane bacuruza inkweto naryama nkabona umumasayi ari wanjye nkabona mbese ngo yaharaye nkabyuka ngatorosha kuko nabibonaga mu nzozi muri kwa gutorosha nkasanga ntawe ariko narabyutse mu gitondo Imana itinyereka ko ikimenyetso yari iri kumwe nanjye kandi uwo muntu yarahari mbyutse mu gitondo umumasayi mbese namusanze impande y'inzu nubwo nabibonye saa 8 za nijoro ariko yari yaharaye ariko Imana ishimwe kwigiturwanira amanywa na nijoro mbyutse mu gitondo musanga impande y'inzu ndamwitegereza numva nuzuye izindi imbaraga ndangije ubwo ngubwo ndamubwira nti waramutse kuko numvaga mfite ubundi budahangarwa ansubiza mu rurimi ntumva arangije aranyitegereza sinzi icyo yatekereje abaragiye abandi bantu babiri baramusha kuko byari imigambi ya Satani ariko negereye Imana senze Imana irambwira ngo mwana wanjye nubwo batanze 800 ngo bakwice ariko ntacyo bazagutwara dore nyunyuranyije amaboko Imana igenda indinda rero abo bana mbihanganiramo nubwo babwirwaga ariko ntibaburaraga kuko hari Imana yavuganye nanjye mbaho muri ubwo buzima ndihangana kwihangana rero ijambo ryarambwiye muri Yakobo ngo hahirwa umuntu wihangana imugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo nanjye nabyihanganiyemo siniyandarika ngerageza kwegera Imana ibana nanjye mfite ubuhamya ni burebure bwo sinagiye mbabwira ukuntu mbese nagiye ndwana urugamba bamutuma amafoto bamutuma ibintu byinshi ariko ndihangana Imana ikajya imenyesha amakuru nagira ngo mbabwire abantu bankurikiranye muri kunyumva murushaho kwishingikiriza ku Mana ijambo ryarambwiye ngo bamwe biringira amagara abandi bakiringira amafarashi ushobora no kwiringira amafaranga ntagire ikintu akumarira agakemura ibibazo by'umubiri ariko ikibazo cyaza bikaba ngombwa ko wiringira Imana iyo wiringiye Imana rero ugasenga udaca uburyo cyangwa ibumoso ukabana n'Imana ukarushaho kwegera Imana ibana nawe ibyo byose nabiciyemo kugeza ubwo aba bakoranaga uwiwanjye yari wa muntu dukundanye twari nangarugero no mu rusengero bakajya bavuga ati mwagiye mwubaka urugo nk'urwo kwa kanaka noneho kugeza ubwo n'abayobozi bavuga ati mwagiye mujya kugisha inama uriya mugore twari dukundanye ariko Satani we n'umwanzi w'ibyiza ariko nyuma yabyo mbese kuko nari nkunze umugabo wanjye niyo mpamvu nanjye nihangane mu byaciyemo byose Imana iramungarurira ubu nanjye ndi umudamu ushima Imana ndi umudamu Yesu yahamagaye ankura kure Mana gusara kugira abantu benshi kugira ngo basare bagakira mbese ntabwo ari ibintu bikunda kubaho ariko Yesu yarandinze abana nanjye wa wundi bavugaga ngo nibanjugunye kuko intambara ibaye ndwaye nararembye uwo nguwo yaruzi ko ikigihe nk'iki nzaba ndi umubyeyi ukorera Imana nzaba ndi umubyeyi uvuga gukomera kw'Imana kuko nubwo babwiraga muzehe ngo njugunye hari yaramvuzeho abantu batari bamvugaho ijambo ryarambwiye ngo yatumenye kera tutaraba insoro mu nda za ba mama idushiraho kuzaba abahanuzi bahanurira amahanga niyo mpamvu nanjye ndiho ndi gushima Imana naka gasura ubona n'ukubera Imana igihe cyarageze bakajya bambarira mu myaka nka 60 kandi mfite imyaka 27 kubera ikigeragezo cy'ubukene n'inzara ariko Imana ishimwe kwigikarabya umuntu ikamusiga kandi yamara kumusiga ikanamwambika ubuhamya bwanjye rero naho buciriye ni Imana iri hejuru y'ibyo byose Imana iri hejuru y'abapfumu Imana iri hejuru yabo ngabo ndashaka kubwira abantu baneza amatwi ko Imana yo mu ijuru abapfumu nta kintu bakumarira uwa kabiri we yari yambwiye ati tuguciye ne y'ibara rimwe uzajya ugenda uyituzanira Imana impamagara iyo hene y'ibara rimwe tutari twayijyana kandi njya nkunda kubwira abantu ngo nubwo dusenga Imana uwo muntu turaguriraga
yari yambaye amashapura atatu akajya atubwira atari ku bundi njyewe nsenga Imana, ariko mu by'ukuri ntiyasengaga Imana, ubwo yafite izindi nyabingi. Muririmbyi we yayuzuye umwuka aravuga ngo umuntu wese mwitorera abo wejejwe muri ryo, simvuze wenda ngo nuko ari wenda ari aho ngaho yasengeraga, ahubwo umuntu mwitorera abo wejejwe muri ryo. Yesu nashimwe. Ayo magambo rero, ayo magambo arimo arankomeza yuko iyo umuntu yabanye n'Imana neza, Imana iramutabara ikamugirira neza. Kandi reka mbabwire, Imana yigeze imbwira ngo nkukijije uburwayi, najyaga ndwara malaria gatatu, ubu nujuje imyaka 14 malaria itarongera. Imana irambwira ngo ndagukijije, imyaka 14 irashize ntarongera kurwara malaria. Najyaga ndwara malaria imwe ikakaye, Imana igenda imbwira ibintu byinshi, kandi n'ukuri yarabikoze. Imiryango iranyanga, abavandimwe bamvaho, kugeza ubwo bajyaga baza no kunsura babona nta kintu mfite, bakihahira bakaza kunsura nyine bakabona ko ntacyo mfite. Imiryango igenda incikaho, ariko Imana igenda ibana nanjye. Ijambo ryambwiye ngo bazatugarukira, ntituzabagarukira. Ubu batangiye kunyigiraho inshuti, basigaye bangisha inama, akabwira ati ngwino dusengere twawe ikibazo iki n'iki. Ni ukubera Imana. Iyo Imana ivuze biraba, kandi itegetse birakomera. Nivuze mvuga ko afite umutware, ariko sinavuga amazina, yitwa Sibomana Emmanuel. Ibyo byo kundoga ngasara ngatoragura amashashi byabaye mu mwaka w'ibihumbi 2004. Uko uwo mwana namubyaye ku itariki 29 bandoga mu matariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere 2004, nibwo bankoze ibyo ngibyo ndiruka ndasara, kuko umwana wanjye yari yujuje icyumweru kimwe avutse. Nari ntuye mu Kisilamu ahantu hitwa Rugando, bakunda kwita mu Isilamu, aho niho nari ntuye, ni naho byabereye. Abantu abaturage baho bose barabizi. Ariko banatubwiye ko wigeze kubaho mu dive, tubwire nabwo ukuntu wavuye mu badive ukaza kuza muri ADPR ho gatoya. Mu badive kugira ngo mve mu njyewe iwacu ni hari igitwi Gitarama, twabyirukiye mu badive dukorera mbese n'ababyeyi banje niho bakiri. Imana yanyemeje ADPR imikimara kunkiza ibisazi. Kimara kunyiza ibisazi nibwo Imana yambwiye ngo nguhamagariye muri ADPR, niho ngushyize. Ijwi niryo ryanyisangirira ambwa ngo kunda ADPR, kuko numvaga mvuga ngo uko Imana imaze kunyiza ibisazi reka nsubireyo. Ijwi nibwo ryasanze rirambwira ngo guma muri ADPR, nige uhagushyize. ADPR rero nyikunda uko, ADPR nyigumamo numva kandi nyibayemo nyikunze. Jewe naje muri ADPR kubwijwi ryanyisangiye, nibwo nabaye muri ADPR nyine na n'ubu ndacyayirimo, kandi n'ukuri nyirimo nyikunze. Ariko ubwo waba wibuka umuntu wakubwirije bwa mbere n'ukuntu byagenze kugira ngo nyine ujye gufata uwo mwanzuro? Umuntu wambwirije bwa mbere uwansengeye witwa Desire, uretse ko batakiri mbese ntabwo akibi nanga asigaye abi Burundi. Uwo muntu witwa Desire niwe wakomeje kujya ankurikirana, kuko ari nawe wasengeye, kuko nari umusazi weru yutoragura amashashi. Desire niwe wansengeye ndakira, akajya akomeza kujya agenda nkurikirana, akajya ambwiriza ubutumwa bwiza, akajya njyana gusenga cyane, ashyira muri groupe, amenyereza inzira y'agakiza n'ibya ADPR, urumva ko ntari mbizi. Desire akomeza kugenda anyegereza, akajya nsengera, akajya avuga ati dusenge tukembese, tukajya tumenya gufata amasengesho. Ariko we niwe wakomeje kunkurikirana, agenda ambwira ati umuntu yitwara gutya muri ADPR n'ibindi. Imwuka wera akajya agenda bimpishura, kubwo ko numvaga nshaka Imana, kandi koko nshingiye ahantu Imana yari inkuye ntoragura amashashi. Ubwo ngubwo nyine nibwo nakomeje kujya ngenda, Imana nyigumaho, Imana igenda ibana nanjye. Ariko Desire mu bantu bambaye hafi nawe arimo, Imana imuha umugisha. N'abayobozi banje bagenda bamba hafi, babana nanjye, mbese akajya bakomeza kujya bagenda, mbese uko nakuvaho basenze nanjye nkajya njya gusenga. Ingenda ngerageza kujya ngenda mbana n'Imana, kandi koko Imana yakomeje kujya igenda ibana nanjye. Hanyuma rero kuri ubu butumwa cyangwa iki kiganiro twagiranaga, birashoboka ko hari ijambo rikuri ku mutima umva wabwira abantu, inama iki byose, twaguha umwanya nabyo ukabutambutsa, hanyuma rero ubundi tugasoza. Ijambo rindi ku mutima ndumva nabwira abantu bakaguma kuri Yesu, kuko abapfumu urumva ko babiri nta kintu bamariye, ariko ni uguma kuri Yesu ukabana nawe ugaharanira gukiranuka.
kuko iyo wavangavanze ukajya ugenda ushyiramo n'ibyaha ugenda ufatanya n'ibyaha Imana iba kure yawe ariko iyo wegera Imana ukabana n'Imana Imana igenda ikubera ubuhungiro ari naryo rya jambo navuze riri muri Zaburi 91 rivuga ngo uba mu bwisho bw'isumba byose akaguma mu gicucu cy'ishobora byose Uwiteka mubera ubuhungiro kandi ku murongo wa 14 akavuga ngo uko yankunze akaramata icyo nicyo nzamukiriza iryo jambo ndumva riri kumfasha cyane irindi jambo riri kumfasha ni ririya nababwege muri Zaburi ya 64 rivuga iryo jambo ryo rimaze iminsi riri kunkomeza rikambwira ngo nubwo bajya inama rwihishwa ngo bagashaka gukorera n'abutunganye umurongo 8 avuga ngo ari Uwiteka azabarasa kandi bazakomeretswa n'umwambi w'Uwiteka irindi riri kumfasha ni ijambo riri muri Yesaya rivuga 14:24 rivuga ngo Uwiteka nta muntu uzitambika hagati yawe n'umugambi w'Imana nashaka kwitambikamo Uwiteka azamurasa kandi azakomeretswa n'umwambi w'Uwiteka ayo magambo y'Imana ndumva ari kugenda mfasha ariko icyambere nabwira abanteze amatwi duharanire kwegera Imana Imana ishobora byose Imana iragabura Imana irakurinda Imana ikakumenyesha amakuru ikakubwira ati ariko nubwo bimeze bitya mwana wanjye nzabana nawe nubwo uri guca mu nzara ariko nzakugirira neza ibyo byagiye binkomeza rero ndumva ibyagiye binkomeza nanjye nabibabwira kugira ngo n'abanteze amatwi nabo bakomere kuko Imana ishobora byose kandi iyo wayitabaje mbese nayo irakumvira muri Yobu 5 aravango hamagara hari uwagusubiza ese uwo mubera watabaza ninde ntawe keretse Uwiteka ushaka gutabaza abakomeye ugatabaza inshuti n'abavandimwe bakaba batakimura ikibazo runaka ariko iyo utabaje Imana ukajya ku mavi Imana ibana nawe turagushimiye rero urakoze cyane